Abana banjye simbafite hano. Igihe cyose byafata, agomba kuza hano mu rugo, kuko uru rugo ni urugo rwe, ni amaraso ye agomba gusanga. Okay, fine. Niba ushaka ko azaza hano mu rugo, it's okay. Wowe, njyewe na daddy wawe twagenda tukagura indi nzu, tukajya kubanamo. Igice cy'ubuzima bwacu gitware. Gute? What? Kubera iki? Ntwaye umugabo nakunze, ntabwo ntwaye Wakunze imitungo hanyuma yanyu. Mama wanjye umushyize he? Aze nyine abane namwe hano, kuko Aha. wenda ufite ikibazo cy'imitungo yanyu. Njye nta kintu nkeneye hano. Ntabwo nkwubahutse. Nta n'icyo mvugana I nawe. just need my love. Daddy niwe ubiteye. Ese nteye ibiki? Sene, reka mureke mushyire ku ruhande. Wowe ni wowe utumye intozi zintundagira. For what reason? Kuko ari inzobe kurenza mama wanjye, kuko mama wanjye atari inzobe. Si ibyo, waretse kubizana buryo. Kuko ari umunyagataro. Uzi icyatumye ajya mu gataro? Uzi ibyo yanyuzemo? Hey daddy. None se njyewe nkora iki? Worora inkoko, ntorora agaca. Mu iki? Nta kindi, ibyo navuze nabivuze. Erega nushaka uduhobere cyane. Se uriho mukobwa mwiza, uri koroherwa mama? Murekere rero, ngewe si uwo murandisha ishyari. Ngwino mama. Bikoroherwa. Urakomeye, ndongenda gukunze nanone disi, ndongenda kubonye. Karibu. Murakoze. Ubwo se na n'ubu koko ntabwo urabyemera? Oya, niriwe teta. Ni ukuri turi abakobwa bawe. Ariko wowe witwa Shenge. Nyine ndabizi. None se ntiwahuye na papa, simwaganiriye? Mama se ntabwo ari kutwemera. Uzi imyaka Si bana bawe. twagutegereje. Ibi bintu mbyizere koko, ibyo muri kumbwira ni ukuri? Twebwe ntabwo turi bugushyireho. Tumusobanure basi. Nta nubwo turi bumushyireho kumwihutisha. Wowe niwumva wadukunze, ushaka kutwakira, tuzagenda tukwibutsa byinshi byinshi byinshi. Mana we, urakoze Mana, ndagushimye we. Yo bana banjye, muraho neza we? Yambi. Papa, mama. Yo Mana, urakoze we. None se Harya ngo wowe uri Tetero? Oya, ngende Teta. Wowe Tetero uri nijoro. Teta? Tetero nijoro. Hari undi mwana utari hano. Juru se samuzi? Mana we. Yaramuzi. Burya Teta na Tetero ni Shenge na Juru. Mureke twicare tuganire twumva. Umva, mwicare, mwicare bana ba. Wowe wazanye inkweto ndende, ubwo iyo ureka nkakomeza nkihoberera Mana mama. we. Ahubwo ndumva n'akaboko kandi. Arakomeye cyane se. Nuko ugeze kwa mama. Komera sha pole. Bana ba. None se ma, Yesu umwami. Tete. Bigenze bite se mukobwa wanjye? Uvuye gusenya? Atateshere ngwino. Genda wicare. Ngwino usuhuze bakuru bawe. Twagusuye. Uze wumve inkuru nziza te. Ariko uyu nguyu yabyiyumvisemo mbere, ahubwo mbere y'uko abandi bareba. Waje kudusura se ahubwo? Nambise ni nambi nambi namba akasari. Ako si ubwo kansuhuje neza. Njye ndumva nagutegeye. Yicarire wana. Ariko se Bikeshye. nanjye ndajya kwicara kuri mama. Uzana Neza. wowe se iyizire, iyizire. Oya, yimvunira mama, yimvunira. Uzi ko abari abakobwa banjye? Uzi ko ari bakuru bawe cyangwa ntabyo uzi? Dore ya mazina abiri najyaga nkubwira, Teta na Tetero, urayibuka? Ntabwo ubyibuka? Kujya mu kinyesheri. I'm your sister. Turi bakuru bawe, uri karumuna kacu, Tetero. Ni wowe Teta. wasigaranye na sodi. Na Tete. Urumva amazina adahura se? Ndakwishimiye kuri Mana ishimwe. Urashaka kujya he? Umva. Reka nkurure kano kantu wicare. Ndayicara. Ndayicara dore wakoze. Turavukana, bagomere. Icara hariya. Wambabare ugashaka ka karirimbo tujya turirimba ko gushimira Imana koko, gushimira Imana te. Ma, ni ukuri ma. Mana, bana ba, muhaguruke. Sinzi ukuntu nahoraga mukunda. Hareruya, hareruya, ndumva nshaka gutera hareruya. Haleluya. Haleluya. Ariko ni wowe uri kumusunika, murekurane. Mame, yicarire, icara, icara. Erega urabona dufite ibyishimo byinshi. Mureke nanjye nshima Imana. Ndumva bindenze. Urakoze we, urakoze we. Ubu nishimye. Nabizi uko nikeneye. Humura ma, ntabwo bari kumuvuga. Uzi ikintu kintangaje njyewe? Ni ukuntu Katete kadukunze kuva katubonye. Ni amaraso nyine, amaraso si amazi. Komana ma, wirira, wirira, turahari kandi turabizi neza yuko uratwizeye, kandi ntabwo urabasha kutwibuka, ariko tuzabigufasha, n'ibitaraza bizaza, sibyo? Sibyo mama? Nkaba ndishimye, ntabwo mushobora kubona ukuntu nishimye. Nitwe twishimye kuva twamenya kuri mama wacu, ni ukuri. Mwana, Imitima warakoze yacu kundindira iranezerwa. abana. Yo, wirira, ngaho wirira, wirira, humura mama. Ma, humura, turahari. Turahari kandi ku bwawe. Atete. Twaragushatse, twari tuzi ko utakibaho. Humura ngo Nkanjye ho umuvandimwe wawe. sinari nzi yuko ngira ngo sinari nzi ko nigeze ngira na mama. Ayo warize arahagije. Mbonye papa nawe ndakubonye, mbonye karumuna kanjye, iki nacyo nkimenya vuba. Mana, mbega Imana nziza! Mana we! Ikigeretse kuri ibyo, ubu nta kanseri ndwaye. Ako Mana, nagushima gute we? Nagushimira. Ma, wirira. Wirira nanjye udatuma Oya. ndira. Oya, murekarire Tete. Nzi uko nanjye Murekarire. numva ndi gushaka kubi. Hari Imana mama, hari Imana itanga umuryango, sibyo ma? Shenge wanjye. Hari Imana itabara abantu, hari Imana igizana abantu kure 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 ikabahuza. Mwakumira umuntu uzi ko nta Naragusengeye papa ngukunda dufite. nakuzi, none nshimiye Imana yakurinze. Naragusengeye ngo Imana izagukize buriya burwayi, none Imana ishimwe yaragukijije. Ntaho waje tu. Mana we! Mama. Ndagushimye Mana, warakoze. Atete, murekarire, ni igihe Mana, warakoze. Ayo ni amarira y'ibyishimo, ntabwo ari amarira y'umubabaro. Mana, warakoze. Ma, humura, turahahona. Ntabwo uzongera kubabara ukundi. Tuzakwibutsa ibyo wibagiwe byose. Humura, ugumya kurira natwe tutarira tugahugura. Atete, hari undi muntu wacu rero utazi. Nyine ngomba gukomera kubera nta papa dufite. Kandi papa hari. Papa arahari. Ntasabaye. Vuba aha ngaha turaza Turaza kumukwereka kumukwereka kandi humura. mwiza, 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 muranasa maze The daddy. Koga cyanjye. Ariko Mana. Uri mwiza Mana yanjye, ufite abakobwa beza gutya. Ariko mango cyarakubanye kiriruka. Ntabwo uzi ibitangaza byambayeho. Mbese uko nari mbonye umuzimu, nari nzi ko atakiri ata mama wanjye yapfuye, navunaga ari umuzimu imbere Yo, yanjye. wari uzi ko napfuye mukobwa wanjye. Ariko Mana, ndagushimye wandereye abana neza. Muri abana bafite ikinyabupfura, muri abana b'inzozi zanjye. Uko numvaga nzabirerera ni ukuri niko mumeze pe. Imana ibaho umugisha. Ndishimye. Amagambo yagushiranye cya cyarahandi cyacecetse. Tubonye. Icyarahani cyacu namwe murabizi ko ari icyarahani. Yarabitubwiye ngo aradoda. Ni akaradiyo kanjye muri uru rugo. Umva, ni radiyo na televiziyo, ubwo ntabwo Radiyo sheri, ihorere. Kumva nakomeza nk'abiri. Noneho ntabwo muzi uwitwa Juru. Gusa Ariko Juru uramuzi. Juru ngenda muzi, ahubwo mbabajwe nuko mbabonye Juru we ntamubonye. Juru we ndamubona bigenze gute? Juru ari muri Kenya, ariko amakuru meza aryoshye, Juru yohereje akanimero kari gukoresha kuri WhatsApp. Imana Nimugoroba ishimwe. nava mu ishuri turamuvugisha. Twari twarahangayitse kuko nta telefone yari yaraduhaye. Yayinyoherereje niba yabanje kwitekerezaho. Juru rero ni kopi ya Tete. Maze ubu kuko Imana yatumye ngenda nkabaho njyenyine kino gihe cyose, nzi ko nta muvandimwe mfite. Humura mwana wa Imana dore noneho izi. abavandimwe ngababaye. Igihe ni iki, hari abapfuye batongera Amasengesho yose kubona. twasenze Imana irayasubije. Maze buri Imana ibiriye bino bintu byose Ntaho yari iri, yari izi ko Tugiye igihe tuzahura. kukwitaho Tete. Ikagenda ikemera yuko mama avunika. Ngo ihorere, ihorere, ihorere. Agashaka Ati abana wambabariye ukareka bakabona. kongera kundiza kuko mwana wa Ngahorera sheri. Yahumura. Sibyo, tugiye Umwana kukwitaho. Tuzakubera abakuru bawe beza, tuzagutetesha byose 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 na bya bindi byose, n'inkoko yawe ngiye kuyigutekera. Reka n'ubundi mwajyaga mumutetesha. Twanagutekera agafiriti n'amata n'amandazi. Uzi ukuntu atete yabibumvagamo, ariko iyo biriya bintu ariko Nakundaga kubi. Ubundi bino bintu tugaruke mu bindi rero. Mumbwire, mujya mureba urukundo rwari ruri hagati y'iyi miryango. Mana we, gusa Imana ni nziza muri ibi byose. Ngemenye yuko Imana ntirobanura ku butoni. Iyo yashatse gukora ikintu iragikora kandi ikagikorera igihe cyayo. Igikobwa. Ubu dufite mama, dufite papa, mfite barumuna banjye, mfite bakuru banjye, Mana we. Sha, uyu ni umunezero, ibi ni ibihe ntazibagirwa. Mana, urakoze kunezeza umutima wanjye, urakoze kuko nahoranaga amarira, nahoranaga ibibazo ntafitiye igisubizo, ariko kuri iyi nshuro ndagushimira, nshubije bana ba ndishimye. Cheers. Cheers. Ubuzima bwacu. Yeah. Yeah, munyemerere gato iri jambo ribanza. Mu by'ukuri uyu munsi ntabwo umunsi ntusanzwe, ngira ngo ni ubwa mbere twongeye guhura tungana gutya iwanjye, ibyishimo byabaye byinshi, ndanezerewe, ariko mwese muri rusange ndabashimiye, ariko by'umwihariko munyemerere ngende ngira abantu nsa nk'uvugaho, munyemerere mukomere amashyi umugabo bita Rugira, ababwira ibyari nyuma. Rugira yabaye umugabo w'intwari, kandi Rugira ubyumve ko ngushimiye mbikuye ku mutima, ngushimiye cyane. Urugendo rwose twanyuranyemo ntabwo natekereza ko uyu munsi twakabaye duhagaze tungana gutya. Imana iguhe umugisha ko wemeye kumva icyo umutima wawe nama wakugiraga, warakoze cyane. Umuntu wa kabiri nishimira, ndashimira Vice Mayor, nawe niba gukomera amashyi. Urugendo twabanyemo, yaba ibyo mu kazi, yaba iby'urukundo rwanjye nawe, uburyo wanyitayeho, uburyo wanyumvishe, wabaye umunyamabanga wanjye kandi mwiza, kandi mu rukundo rwanjye nawe ntacyo nagushinja. Warakoze. Ganza nta mugabo uvuze impundu. Wavuze impundu ni abagore. Yesu murabizi ko ndi umugabo. Nyina rwose. Urabona ubwanwa ariko. Undi muntu nshimira, ndashimira Ganza. Ganza warakoze kuba iruhande rwa Shenge ubuzima bwose, yaba ari muzima yaba arwaye, umukobwa wanjye Ganza uzamukunde. Ukunda cyane. Kuri Ganza hari umugabo w'intwari, umugabo w'imfura, uri umugabo buri mubyeyi wese ashobora kwishimira ko yamubera umukwe. Abandi bami n'abamikazi rero ngiye gushimira, ndashimira abakobwa banjye. Narindiriye. Bana banjye. Umuryango mwiza. Papa, najyaga nkureba mu maso nkabona ndasa n'igihehe. Nyine umbabarire, niko nabibonaga bwa mbere, nabonaga umeze nk'ikinyamaswa cy'igihehe. Ariko basi ubu uri papa. Asa na nyamurya abana. Nyamurya abana, nanakibagira ubu. Yego. Atete araganira rwose. Atete muri kumwe ntabwo wahisha amenyo. Ariko mwana wanjye ndagukunda, niwe bucura bwanjye. Aba ni bakuru bawe kandi ujye ukomeza ububahe. Ukomeza ububahe, ujye ukomeza ubukunde, naba agaciro imbere yawe. Ntuzite Cyane uyu nguyu reka afite mu maso nk'ay'ifarashi. Musa nk'intobo neza neza. Yeah. Imana namwe ibahe umugisha, kandi aho mbaboneye igihe cyashize tutari kumwe nicyo kirekire. Ugomba gukuramo échec igihe cyashize tutari kumwe, kandi nzababera umubyeyi mwiza. Ubwo rero cheers twese. Cheers kubw'umuryango. Shape. Ubuzima bwawe. Mwe mufite ibyo munywa muryoherwe. Ihangane ugahinda ntikakwice. Oya, gapfa Undi kuburyo muntu, wa mugani wa mukecuru. Ndashimira mama w'abana Suzy, gira hino gato. Ndamuha umwanya. Munsunike nyine. Ihangane. Warakoze. Urakoze cyane. Warakoze mu buzima bubi bwose waciyemo tutari kumwe, ukarera umwana mu ntege nke zawe nkeya zose waba ufite, ukemera ukaba ahantu habi, ukemera ukarya nabi, ukemera ubuzima bukanga, ariko umwana ukamunambara nk'umuntu. Ndagushimiye, kandi noneho ubyumve neza, aha ni iwawe. Murakoze. Ni iwawe, ntihagire ikintu kikoma mu nkokora. Ubuzima bubi wabayemo wumve ko burangiye. Amen. Kandi ariko Ubundi ibyo ngiye byananira. So rero Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha kubw'uyu munsi, kubw'iki kirori. Murihangana, twifuje kuba twakorera celebration hanze, ko numvaga dushaka ko twumva akayaga ko muri ibi biti. Yes, mwatwakiriye, mwakoze cyane. Kuba turi hanze nta kibazo, aho kugira ngo tube tunisanzuye, ariko hari umuntu uri hafi aha ngaha ariko umeze nkaho yiheje tutari kubona, ari we papa wanjye. Kandi ntekereza yuko Yari yaje? Yeah, arahari. Kandi mu by'ukuri ibirori nk'ibi ngibi ni umuntu w'agaciro kandi w'icyubahiro ukeneye kuba aha ngaha. I know. Muzanire ukuntu watenguha. Okay. Cyangwa se niba nakugerayo, dore ko wanze gutenguha atuma mukuru, reka muzane rwose. Ganza, akantu wakoze ni sawa, ni keza pe. Ngwino mu bandi, wikomeza kwiheza, uriheza. Ngwino nimumwakire, Kanyamihigo yaje. Yaje rwose, turyoherwe dusangira. Yego, muraho. Kanyamihigo, se wari waje uri heza? Musuhuze bose. Atete, suhuze Kanyamihigo she, musuhuze she, musuhuze Kanyamihigo, ngwino rwose. Ni ukuri. Urisanga tunywemo ku bwa Kanyamihigo. Maze rero nagira ngo munyemerere. Oya. Oya, Kanyamihigo, bwakuse nakubwiye ngo iki, turi hariya wipfukama imbere y'abana. Uyu ni umuryango twabaye, urumva? Komera, ushikame, ntukiri umwe rwose, komera. Murakoze. Humura. Nyine nagira ngo mbashimire. Nabaye umubyeyi gito, ariko mpaye amahirwe, nongeye guhabwa amahirwe, naba umurinzi w'abana, ni ukuri pe. Iryo jambo si ryiza? Muriho amashyi, ni ukuri. Kanyamihigo, iryo jambo. Kanyamihigo. Karame. Uyu munsi ibyo wakoze wabonye inyiturano yabyo. Warafunzwe, urahanwa, urataha. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo urebe ko ibyo wakoze wakosheje, ahubwo ukosore ibiri imbere. Ubaye ni amahirwe ya kabiri uhawe, kuko ya mbere wayapfushije ubusa. Rero ushyitse umutima hamwe, natwe turagukunda. Ibyahise twarabyirengagije, ubu turimo turasingira ibiri imbere. Humura rero rwose, wisange. Ikosa rimwe ryabaho ni ukongera gusubira icyaha. Ntabwo nshobora rwose. Ariko ibyabaye byararangiye. Wakoze cyane. Aracyari umuntu wacu. Cyari Papa Ganza. Ese tukanywe mu she Ganza wamwongereyemo ko ndeba inyota ye nayo irabwamo? Yego. Ese Nagira ngo ese Ganza, ndeba ijisho. Oh, ahise abikora. Reka, nifuzaga ko Ko ndeba ijisho ryawe ryakomeje kuri uwo mukobwa wanjye, urimo urashaka kunyimura iruhande rw'umwana wanjye? Ariko fa nyine nawe urabyumva ahantu ukwiye Aya, nagira ngo Aha, gabanya, ngwino, ngwino, ngwino. Murakoze cyane. Mukomere amashyi, mukomere amashyi. Murakoze rwose. Babimeneho amazi. Kumpa uwo mwanya. Ni icyizere. This one, it is this one. Let's do this. No, this is yours. This is yours. And this is mine. Wow, icy'ingenzi ni uko dusangira. Kari akantu kose. Wow! Nanjye ningira chéri. Love in the air. Watangiye wicika intege, wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe. Nahisemo neza, nahisemo neza. Nikunda. Nahisemo neza. Nahisemo neza. Oh my God! Urubuto ni Umutoni wawe, maso y'inyana, unasinze mwana. Wanyoye inka. Ariko yawe byatungaga abantu wakwitwa neza. Shenge yabaye igisobanuro cy'urukundo muri ibi bihe tumaranye. Namukunze urukundo rutagira akagero, ndetse rusumba n'uburemere ndetse n'imbaraga amazi y'inyanja. Namukunze mbikuye ku mutima. Ubw'ibyo rero, ubwo munyemereye kandi mukampa amahirwe, ndifuza kumugaragaza nk'umuringa waringanirijwe umutima wanjye, nkamwambika impeta ihamya urukundo kandi uko mu by'ukuri idafite iteranyirizo. Reka urukundo rwanjye na Shenge ntiruzigere rugira aho rutangirira ndetse n'aho rurangirira. Sha aragabanya. Dore daddy we. Uyu musore nawe. Yes, mwamubonye. Oh my God! Mwamubonye. Congratulations! Murakoze cyane kandi murakoze cyane.